Mbese dukwiye kumva sha yakamwa wumva wa. Yesu we! Mumbarize akara kajya he? Mufata akaguru wowe. Esther, utica umuntu! Esther, utica umuntu! Mani, mufate rero mikino ndangiye. Yesu we! Uzi ko bari kurwana bya nyabyo? Reka nawe, bari kurwana, man. Wewe wewe, uraho ibese, nanjye ngukubita we ibese. Ibese we, ibese nkwereke, ibese, ibese. Yaka, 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 yaka! Warebye, ntabyo nzi. Kumanyoko wenshowe. Vuga se. Wenshowe. Njye tubaye njye nakwica, naguhita. Right now I'm serious. Naguhita. Sohoka. Ariko ubundi waretse ubundi. Mbabarira. Sohoka, rekera umuhe inzira. Uretse gato, uretse gato. Ntatinda. Uretse gato, rekera aho, byarangiye yaka, byarangiye yaka, byarangiye. Sha, dusabe yakoze kubivamo. Ngene nango natsinze, nango natsinze, wewe nana natsinze, nango natsinze, oh. Let's Na eh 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 eh. Guys, mwasohokeye hano se yaka? Nta tuba twirinze. Bana, Esther, bitese mwageze hano ryari? Twebwe inshuti yacu Ariko mujye murya bahita muri ubuzima. Great ngo welcome. Bampa ikintu cyo Great kunywa. Hotel. Mwama ikintu cyo kunywa. Oh. Cheers. Hari ka karirimbo Cheers. bita ngo Cheers, ka karirimbo Esther. bakita ngo kiwe. Cheers. Ngo Kaka ni ka Bruce Melody. Pom pom pom. Niwe oya 001 niwe mera pom pom pom. 001. Zero Po po po. Eh, po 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 po. Po. Ntabwo uzi kuyibyina wowe. Yakarabizi. Kibuno neza, very nice. Barajya Esther niwe uzi kubyinisha ikibuno. Baragira ngo niwe mera pom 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 pom. Po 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 do ubundi urabizi. Uretse wowe. Wemera po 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 po. Ngo nanjye nako yakara ukuntu agenda kano kaguru ke ngo Oh my God. niwe mera pom pom Ariko pom ndi umusuper. po po po. Erega yaka. Iyo wasohotse mu kabari yako ugomba Cyo gukoresha uba ugomba Yose kwirekura ukabyina. Ugomba kuzibagire hariya mu rugo, man. Cheers, Cheers, cheers mwese ku buzima bwacu, man, gutya. I love you. Gutya, ariko mubikore gutya, cheers ubuzima bwacu. Hano bakakubita gutya, barabiroga bakabirogora, barabiroga. Bakarogora. Sha Esther, wazambara ukwandaza sha. Esther, wazaraje nzovu sha kwabigusa. Yakawa. Nzovu. Bambe yaka. Yakamwa. Yakamwa. Yihese. Nyaka Framid. Ndayizi. Yakawa. Ndayizi. Yakanakabela yo bizu. Bayibwira. Yakanakabela yo bizu. Urabona ukuntu bayibyina? Yakanakabela yo nzimbo. Yakanakabela yo bizu. Hari indirimbo. Yakanakabela yo. Yesu. Oya, hari indirimbo ngo byanjemo, niyumvamo, mpita niyemeza kugukunda, ariwe disi nuko igitekerezo cyanjemo. Ase yaka, iyo sigara yawe wayifunze, ubwirwa n'iki niba abantu bose bakunda isigara? Oya, because I Dukoze ariko wo ku buzima Ubundi bwacu wowe uretse twaje. Mbanze nkubwire twumvikane, iyo winjiye ahantu hari abantu biyubashye, uretse iyo winjiye ahantu ariko Umva, mumbwire indirimbo mushaka. Umva wa Rusa. Basubiriremo. Atasoka bana mroga kutakriba. Mbwira nyine indirimbo bashyiriramo. Niba twaje hano, twaje kwishimisha, niba Yaka, mbwira indirimbo rata ngushyiriremo. Uyu munsi nabaye DJ Brian, vuga DJ Brian. Ariko maze gusinda, iyo mumaze gusinda mwiha amapeti mugafite ako kanya baye DJ rya. Ngabaye DJ Brian none aha. Mumbwire indirimbo, muzamura, muzamura, muzamura mugize iki. DJ hejuru cyane hu. DJ nawe ntabyo uzi. DJ ntabyo uzi. Muvuge indirimbo mushaka, Giraho mwana. ni DJ cyangwa yakagenda udj mwana. Ngo numva. Nyongorera, nyongorera, nyongorera. Gira. Nitumara kuva hano. Turetse dutahana iwanjye muri ghetto Ngiyi si yanjye. Nta ya kibazo. none. Umva indirimbo yo kubashyiramo. Nyamagi, urantekera Turi umureti. kuri temati. Untekera umureti, ndarya special. Ariko turahurira ku buriri. Hari ikibazo kandi jyewe. Reka Twambaye nka Adamu icya mbere na ni Eva. ukurya, man. Ntunkangure. Turaba twambaye nka Adamu na Eva. Iki ni ikirahure cyanjye. Yaka. We, ntangiye gusinda. Iki ni icyanjye. Ako mwana, mwasinze se? Ni icyanjye, yaka. Mwasinze aka kanya. Mimi nakupenda sana, ntabwo ugiye n'inzovu Aka se. kanya mugeze hano Ngana mwasinze. ringa kayo. Saa 6 zirageze, bagiye Mureke gufunga nigende. amazi. Amasaha yo gufunga arageze. Shobora, mureke nitange. Amasaha yo gufunga arageze. Umva. Amasaha yo gufunga arageze, Esther, amasaha yo gufunga. Ikirahure cyanjye kiri he? Ni icyo ngicyo. Iki. Esther, garuka. Amasaha yo gufunga akabari ntabwo arajya. Bafunga 7:00. Iki kirahure. Zirageze. Mu mategeko, muri weekend Nicyo bafunga ngicyo. 8:00. Genda, ndumva twataha. Mu Amasaha yo minsi gufunga isanzwe. arageze. Mu minsi isanzwe bafunga 7:00. Eh. Uhora ducura nkande kano kabari ni akawe. Nari nzi ko hano bafunga 6:00. Il faut faire attention. Oh, Niyo okay. uvuga ko mudashaka gutaha, No, muduha cyangwa dutahe. Baduha kandi. Urataha, ntabwo utaha, tugende. Ushaka Hano urahazi, hano urahazi. Nta mugore wawe uzacura inzovu. Shishwa hano. Nta mugore wawe uramuka. Shishwa hano Wowe vuba. urazana ibya Nta nzovu. mugore wawe Hano dutahe vuba. Nubwo waba uri umugore Uraza wawe. ibya Ibeshye, ibeshye, nzovu. nkoraho nkwereke ngo nkoraho nkwereke se, ngo nyemeze. Babahaye ijambo. Nyemeze. Iki? Soka tugende. Uburyo umugore yanyura mu kabari. Sinjye babahamagaye n'uyu mukobwa mukansanga hano, hano mwari muhazi. Uburyo wanyura. Ndagucyura none. Niba washyiriwe, Ndagucyura. niba washyiriwe ta cyane, niba ushaka kunsoma. Noneho nanjye munguriye noneho. Ngure tugende. Mungurire. Okay, Njye ntabwo nabaguriye. akandi. Ntabwo njye nabaguriye. Mubahe. Uragira Mubahe. vuba, man. Mubazanire. Ndyamana nande se? Gura hano, gira vuba. Uri Gira vuba, we, we, we. Esther, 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 Esther. We. Esther, Esther, wasinze se? We. Esther, wasinze? Ushaka kwiyahura. Ngaho nkora. Njyewe navuye za Mageragere. Nkoraho nyine, nkoraho. Za Rusizi. Mpita nkwereke. Nagukubita Nkwereke. umutwe muri. We, nahita nanjye ahubwo, we, sohoka we. Bari bari mufashe inzu. Hita usohoka. Kandi icumu. Ngaho nkoraho. Ntabwo. Nkoraho ma. Nkomeze telefone yanjye mpamagare hano, abantu batangiye kurwana. Nkoraho nkwereke. Akundi njye yagufata kare bibeshye. Mureke, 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 mureke kurwana hano, mureke kurwana, muri guteza umutekano muke hano. Mureke. Mumpamagarira wa muntu ushinzwe umutekano, mumuhamagarire, mumuhamagarire, man. Sécurité, ngwino hano. Murekere aho, murekere aho kurwana, muri guteza umutekano muke hano. Ndagufata hano. Esther, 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 Esther. Hamagara umuntu uzaze hano. Sécurité, wowe. Sécurité, muhamagara aze hano. Nanjye iyo ngiye gukubita umukobwa ndamaze gufata menshi. Sohoka hano, sohoka. Nagufata imisatsi. Hita usohoka Wowe. hano, hano urahazi. Nagufata imisatsi nkahita. Esther, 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 calm down. Esther, calm down. Esther. Sécurité ni icumu. Esther, nyumva. Sohoka, gira vuba. Sécurité ni icumu. Nagutimbura. Kandi igihugu kidakubise imwe ngo turore imisatsi. Esther. Uri umusebe. Aka gacupa kamwe ugura niko ugiye kunukiraho. Hano se waba uhazi? Yego, si ubwa mbere usohokera ahantu hameze gutya. Reba amazi hariya. Agacupa kamwe ugura niko. Reba amazi hariya, mwamenyere Gasekera, mumenyera Sodomu. Eh, bano batipe n'ubundi banywera za Sodomu. Biba ubwa mbere n'ubwa Ubwo ubwa mbere n'ubwa nyuma kuba man umuha agaciro ukazana kuri Green Nakubitiye Hotel. abagabo 30 Reba mu kabari. hariya, reba hariya. Ntabwo mwananira mwebwe. Nkoraho se. Ariko se yaka, niba baguhamagaye ahantu hiyubashye Nkoraho gutya. nkwereke. Uzi abagabo Ibaze. Nkoraho Ibaze. nkwereke, nkoraho sa nk'unkoraho gatumwemeze. Ibaze umuntu uza kurwana mu kabari kiyubashye, wamenyereye mu Gashyekero wa mugani, none nawe uje kurwanira mu Gashyekero. Eh, muracyarwana? Simpamagarira sécurité aze hano. Ngo nkoraho. Sister, sécurité ari he wa hano ariko? Nushaka guhamagara n'abanyerondo gukubite njyewe. Hano nta musécurité uhaba? Ngo nkoraho se. Yaka, tubanze twumvikane. Njya ngo ni umuntu Uretse mwiza. kuzamura amakote, twumvikane igihe. Urumva. Yaka, nyubaha, sibyo? Ndabakubita, ni muri abagore babiri. Ibeshye, ibeshye. Ni muri abagore babiri. Ndakamo n'inkweto, bro. Ndabakubita. Ibeshye unkoreho. Ndabakubita. Ibeshye unkoreho. Ndabakubita, gerayo. Ibeshye dukoreho se. Gerayo. Ibeshye. Gerayo. Dukore, ibeshye dukore. Ndekura inzovu. Dukoreho, ibeshye dukore ko umva sha yakamwa wumva wa. Yesu we! Kumva rigize akari akajya he, mufata akaguru wowe. Esther, Esther, utica umuntu. Man, mufate rero, mikino njya. Ndekura. Eh, Yesu we! Ndekura. Uzi ko bari kurwana bya nyabyo? Reka nawe. Ndekura we. Kurwana, man. Wewe, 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 muraho. Kubita umutwe. Ibeshye nanjye ngukubita we, ibeshye. Cyo kirenge. Ibeshye. Uramufata. We, ibeshye nkwereke, ibeshye. Urasaba. Ibeshye. Umuzi. Umuzi. Yaka, yaka, yaka. Yagabo warebye ntabyo nzi. Kawe ku manyoko. Uranyishe we. Vuga se. Uranyishe we. Vuga. Vuga ngo pfurutse udusatsi wagira ngo wimare ijosi. Wamusenzi. Wa mushenzi we. N'agatwe kameze nk'ak'ibuye ritega irugi. Besha unywere unywere. Nakwica njyewe. Imana. Bakuze ko ari mwe mwororo. Njyewe tubaye njye nakwica. Sohoka. Naguhita. Right now I'm serious. Naguhita. Sohoka. Ariko ubundi waretse ubundi. Mbabarira Vane, mbabarira Vanessa, please. Vanessa, Vanessa agiye kungusha. Sohoka rekera umuhe inzira. Uretse gato, uretse gato, uretse gato, rekera aho, byarangiye, yaka byarangiye, yaka byarangiye. Sha dusabe yakoze kubivamo. Byarangiye. Cyokora mana yanjye. Rero buriya mbabwire rero mwa bakobwa mwe. Buriya nkamwe urabona mwamusutse za mishi. Kurwana mu kabari rero wowe kugufata biba byoroshye cyane. Ko nawe nagucacira umusatsi. Eba niyo nagufashe Wowe umusatsi. kutumva ko bafata uzi ko abandi batafata aho hasi izo ntoki zawe. Hano muri Afurika y'Epfo mba ndi Iyo gucungana nawe. ndumani yawe kuki umuntu atayifata ngo ayikacange? Ayo Kuki wumva gusa ko wafata imisatsi? Nose reka nkubaze yaka. Tubwire n'abantu. Ubundi nkubaze ikibazo. Uriya mujinya wawe uzana ku bantu hari umuntu mufitanye ikibazo? Menya ukuntu ugomba Wowe nta kwitwa. mujinya ugira. Ikibazo ni agasuzuguro kanyu. Ni ukuvuga ngo mwebwe iyo mugeze mu kabari muratangira kubera ko mufite Reka tuba twisohokanye. kubera ko mufite imipuri yanyu Twisohokanye, mugatangira reka mugashaka nawe kwirata. umugabo aza Ariko Hari umuntu uza kunywa nta mupuri akeneye. Ni nk'uko Ujye natwe mwitondera tuza kunywa mukora. ni abagabo Kuza rero ndataho umupuri. Nyine twebwe natwe ni abagabo tuza Njyewe naje kwigura Ntabwo ari ko atesha. arata umuntu wese abonye agira ngo aje kwigurisha bro. Umuntu aba agomba kuza nawe akisohokana. Uri kumva ngo uraje ngo meze gutya ngo uri gutera akaguru mu isekuru ngo buri muntu wese arimo Oya, ararya ibyo aba yaje. njyewe icya mbere buriya njyewe niyo ndi mu kabari ntabwo njya mbyinisha umukobwa tudafitanye gahunda. None twebwe Mbwira n'abandi bajama niba ugiye mu kabari ukabona umukobwa w'abandi ari kurya umuziki ukagenda ugatangira kumubyinisha mutazanye, hari igihe uzahura n'uwamuzanye usange muragongana. Yamukubita n'ivide. Tubwire n'abantu mukunda kujya mu tubari ugahura n'umukobwa ntiwamuzanye ntuzi icyamuzanye ugatangira ugafatafata ugashaka kubyinisha. Namwe rero mwa bakobwa Baguhaye ingumi. Yakubiswe bya Ebana na ahantu yaka anoshe hari ntabwo njya nushara njyewe. Yakajya yamubise ingumi Esther 10. bamuhaye ingumi y'ijigo. Simbizi Oya, niba umbabarire meze buriya neza. ntabwo nagukubise. Yaka Ni akantu kancitse gato gusa. Yaka ariko reka nkubwire. Ubundi ajya kubakubita mu yahira pisine ubundi. Yaka ubutaha Ntabwo wanshobora. ntuzongera Buriya ni uko kunyiyobora. nabagiriye imwe buriya nayo ngiye kubakubita biri seriye none. Uravugisha ukuri. Bakuretse n'inzoga. Yaka ntabwo Ariko ntabwo uzi iyo narata. Nafata umupira nkakuzirika ayo maguru n'amaboko. Umva nkaguhunya. Urabona nyirako twari turimo muri mwebwe uwari kuncika uzi uburakari bwanjye wowe. Twebwe si ubwacu. Mbega yaka. Gusa Sha wowe nta n'umugore wakubasha yaka kuko azakugeza ugera mu kabari kiyubashye ugatangira kwiyenda gusa urwaye. mumbabarire ariko mujye mugira disipurine mu kabari. Turakubabariye ntuzongere kujya urwana mu kabari. Mba nkuhamagaye ngo Esther tumubabarire kabisa. Niba uvuye ngo ngwino ngo Mujye mugira disipurine mu kabari. Dushyiremo akarawundi rero wica amazi. Basi cheers. Dushyiremo Karawundi akarawundi. karaza ntimugire ikibazo. Amafaranga arahari ahubwo habuze abayarya. Ariko niba wowe Nzovu ujya umufata ukamuniga ugashaka nanjye kugira ngo uko ufata Nzovu aba ari kumufata. Mwaje gusipa Nzovu. Niba ngo ngurira Nanjye nakuguriye. Nyine ugashaka Nanjye nakuguriye. ufata nk'uko ufata igipupe. Nzovu hano. Wowe ujye ufata Nzovu ufate nk'igipapuro wiboneye ukuye muri tuwarete njye ntabwo ari uko neza. Ariko uteye ute Ariko uri mu niba unguriye Nzovu agacupa kuki wigira aho ngo umuntu unsuzugure wambwira nanjye bakakugurira. Kagure none. Shyira hano akarawundi, kagure. Kagure. Atari sodo. Ni mu birindiro Twaguhamagaye ahantu heza, urahageze utangiye gushwana. Abasekirite nabo nabahamagaye nababuze ntumbaze ngo baze barebe. Ariko murabibonye yuko intambara atari ibiryo byo gushyira ku isahani ngo ndarinda haza ibiryo bimare. Buriya ushobora gutegura intambara undi yateguye urugamba. Ugasanga sometime wowe bigendeye Ariko Yaka, uretse ko wowe wateguye intambara. Esther, uretse ko twasabanye imbabazi. Yaka, ni wowe waje utwiyenzaho, kuko twe twaguhamagaye hano ngo dusangire. Warega reka. Ahantu hiyubashye. Akagira intambara ni uko ajya asuzuma. Kumpamagara Wowe umenyereye kumpamagara ntabwo ari byo bivuze kunsuzugura. Kubera ko umenyereye kunywera muri mukubite, urumva? Mukubite umwica. Nawe ugeze hano ntubashije Ushaka kubyiyakira. Siko twari dutangiye turya akaziki, turi kubyina akaziki neza. Muratangira muri baransa, uri baransa kuri nde? Mfite umukandara w'umukara muri kumwe. Yaka, wita urataho iby'imikandara. Twe twasohotse hano ni ukwinezeza, nta bintu Uzi ko by'amahanga. buriya mwari mugiye kurya Kameze amavide. nk'ibuye ritega ibuye. Amavide. Uzi ko buriya mwari mugiye kurya amavide n'ibirahure. Noneho wari kunkubita ivide, ubu wari kunkubita ivide mu mutwe. Uzi ko mwari mugiye, uzi umugore wanjye witwa Mama Queen, ntabwo uzi ukuntu arwanisha amavide. Buriya ntabwo ukubita ivide umutwe usatura. Mbwire n'abantu mugenda mu tubari, uwo ari we wese, inzoga yawe utaha amahoro. Ntuzane intambara mu kabari. Ndashaka kukugira inama. Gusa sometime ntabwo utaha amahoro. Wowe ufite amafaranga yawe, Ngenda ukorera gira abantu amafaranga yawe. inama, muzane intambara mu kabari. Urumva? Ushobora gutangiza intambara. Mugire inama Nuje Yaka. kugukiza mukagendana muzo comprendre. Jya umenya kunywera ahantu hiyubashye, uganire n'abantu biyubashye, urumva? Reka ibintu byo Rero ubwo kurwana. ahantu hiyubashye, mwebwe mutiyubashye, ubundi aho ngaho that place hariyubashye, mwebwe ubwanyu muriyubashye? Yaka, turiyubashye cyane. Twe twisohokanye. Ku buryo mushaka kumfira. Jye na Esther twisohokanye hano, ntiduguhamagaye udusanga hano. Mbo icyo nashaka kubamenyesha rero, inshuti bavandimwe, we kujya ujya mu kabari ugiye kwanduranya, unywa inzoga yawe utaha amahoro. Nawe ntuzajye nawe Inzoga yawe nawe utaha ntuzajye amahoro. mu kabari uzi ko umukobwa ugiye gusanga nawe yigurisha. Buri muntu wese agomba kujyayo ahari icyo ashaka kujya kwisi. Ugiye kwigurisha. Uruhura ubwonko, urumva? Kuruhuka mu mutwe. Oya. Kwinezeza, urumva? Sodoma, no. No. Yo. No. Mbega Yaka! I don't Ariko know. Ariko nkawe niyo uvuga gutyo, Sodoma kwikuzi, Gashyekero yose kwikuzi. Nayivuyemo njye. Niyo mpamvu. Ariko Ibyo byose wayibaye. yabivuze. Reba, none se reba ahantu. Nose niba wenda buretse Reba hariya. Niba Nzova amaze kuguhesha udufaranga, Ariko reba ahantu ukaba asigaye ugera ahantu asohokera. nk'aha, Kubera ahantu heza, bro. Esther, Gashyekero kakanya nanjye urayihakana. ntuzongere guhamagara inshuti zawe hano. Dore mwoto hano tugize ikibazo, dore. Ko mbona ibisuko byakwereyeho, Nzova arongera gusukira. Ntuzongere. Azishishe, nanjye nkurira amafaranga. Kuki uzi ko nagapeta uguze kagura amafaranga 500, kandi Sodoma ukanywera 1000 cyangwa 800? Esther, nkwisabira ikintu nk'inshuti yawe, ntuzongere guhamagara Yaka ahantu twasohokeye Umva jye rero nawe. mbabwire. Oya. Mubwire na bagenzi banyu, mubwire n'abandi bagore bose, Nawe tukubwire. abagore mwese b'abasinzi, mubabwire ngo ko nta mugore uzansuzugura mu kabari. Esther, do. Uretse no mu kabari, no ku buriri nta mugore wansuzugura, jamais, jamais de la vie, pour le moment. Jamais, de trois, de trois noirs. Ça, c'est quel français? Oui. Les français des toilettes, les français des imbéciles. D'autres. Aho kugira ngo unsuzugure, wewe wajyana uwo mupuri wawe ukagenda uko wawikorera ku mutwe, wawushyira mu jisho, aho kugira ngo unsuzugure mu kabari. Njyewe ndabikubwiye, Yaka, aho kugira ngo unsuzugure mu kabari kawe, watwara uwo mupuri wawe, toka. Toka mujina. Abonye ibintu bitubayeho, mbega abatipe b'abashenzi! Zacu ngo tuzisohokane. Sha, ndabona wapi kabisa. Mbega abatipe bamenyereye kunywera mu Gashyekero wane! Ubutaha, Esther, ntuzongere guhamagara inshuti zawe ahantu nasohokeye jyewe. Mbabarira, ndakwinginze. Ariko hano ari heza. Ni heza, nta nabonye ko ari akabari kiyubashye, ariko byarangiye biriya, tubyihorera, nta kibazo. Ni umujama wacu, urumva? Ntabwo twamu Ni inshuti yacu, Mana. Ni umujama wacu. Ntugatererane Oya, mugenzi nta wawe. kibazo. Muba mugomba kubahana, mugakundana. Ariko sha, hano hantu ni heza kabisa Bose kuhasohokera. Wageze hasi, tureke tugataha. Reka Ese turebe. hamagara wa muntu taxi voiture wa muvi. Sha, reka tugire dutahe, tuve hano kabisa. Mbega umunsi ngo uraba muremure! Ay, ay, Ijoro ay, ahubwo umunsi. ay, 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 ay. Ni hatari pe. Akayaga gafite imbaraga, gakomeye nk'amabyimbi. Wamubonye, wamubonye. Karakomeye. Gakomeye nuko Imana gakomeye nk'amabyi y'imezi, kagiye karakanyarara neza neza. Ewe, karakomera, kagukubita ingumi neza neza, ukagira ngo ni inzu ikuguyeho. Mbega abajama muziranye! Njye rero sinari nzi ko ari bariya bantu bo muri ruriya rwego kabisa. Esther, okay, nta kibazo, byarangiye, tubireke, tubireke pe. We, Imana ikamfashe, ariko nanjye nihagazeho. Erega wowe urakomeye. Ihagararaho. Ikibazo Ndatebeza. Ikibazo njyewe sinamenye uko byatangiye, nisanze mutangiye kurwana, nanjye mba mbigendeyemo cyo. Mbega, mbega, mbega! Nawe ukagira ubwoba. Njye simenyereye ibyo. Ukayasunika intebe ngo mwigire, ngo ndambuke intebe, nayo ishaguma hamwe, nawe ntabwo watabara umuntu. Ese baduha kandi se cyangwa dutahe? Duhamagare mu visi ducure mani ye nahe amugana mu nshuti wanjye azanyore. Reka dutahe, amasaha aragiye. Ayayayaya, ni saa ngahe se ubundi? Ndeba kuri telefone. Turebe. Saa 6 zirabura mwana, bagiye no gufunga, tushobora kubura. Zirabura, saa 6 zirabura. Ayayayayaya. Mama, uriya mutipe azi. Hamagara azadufate. Sha, reka nkubwire Esther, ubwo rero muri weekend nitubipanga uzambwira. Hello, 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 bimeze bite bro? Shangwe hano usanga kuri Green Hotel, uzi uducure man, handi wagiye. Sawa, ngwino, tugiye gutaha. Sawa, banguka. Araje. Eh, araje. Buriya movie ni movie nyine tuza, nta bintu byinshi. Ah, reka umuntu ajye kuruhuka kabisa, ejo ni akazi. Eh, bag we, bag urayibuka? Ejo ni akazi. Iyi ni iyawe. Ya. Wishyuye se? Eh. Hari amafaranga tutarishyura? Okay. Ntabwo wifubika. Oya, nta kibazo. Tugende.